Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kabagari, nahazwi cyane nko mu kagari ka Rwoga. Ku munsi w'ejo ahagana saa 12 n'iminota 40 z'umugoroba, humvikanye inkuru itari nziza. Ni inkuru y'incamugongo, aho umugabo yiciye umugore we akoresheje umuhoro, yamara kumwica agahita yijyana ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB. Bamwe mu bavandimwe banyakwigendera baganira na BTN TV mu nimba n'agahinda kenshi, bavuga ko ngo uru rugo rwari rusanzwe rugirana amakimbirane ahoraho ya buri gihe, dore ko ngo uyu mugore buri mwaka yahukanaga, nyamara ngo umugabo akazaza ahora aza kumucyura. Bivuga ko ngo nyakwigendera Mukandanga w'ingeneye ngo yahozwaga ku nkeke n'umugabo we bashakanye, kuko ngo yahoraga amubwira yuko ngo azamwica, ndetse ngo akenshi akakunda no kumukubita inkoni ngo zamurya, bigatuma yahukanira iwabo. Iyi nkuru yangezeho saa 12 zishya kuri 40 izanywe n'umuhungu we, azaziwe atubwira ko nyina yapfuye. Ubwo rero nangira nari mbashe kuba ndi mu buriri, nahise mbyuka ndirukanka. Maze kugerayo twageze aho kwicumbi rya mbere turamubura, dusangana ariho ntabwo ariho bamwiciye. Tugeze turagenda, tugeze ku icumbi rya kabiri ariho kuri iyo sambu y'inkodeshanyo bari babahaye, niho twasanze agaritse mu muhanda. Ubwo rero uko uyu munsi ubwo yamurangije, kuko inkuru y'umukobwa yatubwiraga njye nabwo nayihaga agaciro, ariko nyuma yo kumva ko yapfuye, nyuma yo kumusanga aho aryamye, yahise binyereka ko ibyo yavuze byose ari ukuri. Niyo mpamvu nabyakiriye, ariko iyo nza kumubona gakikeya buryo bari kujyana nanjye bari kunjyana. Nta gihe cyari gishize nanone ngo uyu mugore yahukanye, nyamara ngo uyu mugabo yaje guhendahenda kwa sebukwe ngo bongere bamusubize umugore, nyamara kwa sebukwe ngo baje kubyanga, bamubwira ko ihohotera aho akorera umukobwa wabo ngo bataryishimiye, kugeza naho ngo yaje kubasaba yuko ngo bakiyunga kandi ngo ntazongera gukubita umukobwa wabo. Byasabye ko ngo baza kwiyunga, kugeza aho uyu mugabo ngo yaje kugura amacupa 15 y'urwagwa ndetse n'andi macupa 15 y'umutobe kugira ngo bashe kwiyunga bamusubize umugore we. Ibi ni uko byaje kugenda, uyu mugore ngo baje kwiyunga agaruka mu rugo. None ngo ku munsi w'ejo uyu mugabo ngo yiriranywe umuhoro mu ikote, ngo bigeze masaha saa 12 uyu mugabo aza gupfubirana n'umugore we ngo ashaka kujyana ihene babaragije. Uyu mugore ngo yaje kubyanga, amubwira ko ngo adakwiye kujyana ihene z'abandi. Ibi byatumye uyu mugabo witwa Noseni afata umwanzuro ugayitse, maze afata umuhoro awutemesha umugore bashakanye, kandi ngo yawumutemesheje anamuhekeye n'umwana. Hari hasanzwe hari amakimbirane kubera umugabo, mu rwego rwo kuyakumira yahukanaga, ariko yaza tukagerageza kubumvikanisha, ndetse ku buryo hari n'igihe twamubujije gusubirayo rwose. Noneho umugabo aza gukora uko ashoboye kose, araza aratakamba, noneho turamumwima yewe n'abandi basaza turamubwira tuti genda werekane ko wihanye kuko utazongera. Noneho mu buryo bwo kukorohereza kubera ubukene bwawe, tumuca urwagwa rw'amacupa 15 n'umutobe w'amacupa 15 kubatanywa urwagwa. Bakagombye kumuzana bakamushyira hariya, abantu bose bahari bakamubaza icyamuteye, kuko umugore yakoraga ijana ku ijana ariko yari yaragowe. Ntabwo kugira ngo atandukane n'uriya mugabo, nawe bikamubera hari ikibazo wagira ngo yari yaramubaburiye ko hari yaramwirugiye wahari. Ntagiye tutavugana tukamubwira tuti Mukandanga, aho kugira ngo wabyaraga umugabo ntakina kumarire, ibyiza wagenda ugakodesha nk'uko abandi bantu bose bakodesha, niba wenda udashoboye kubana na mama wawe ugafata inzu ukagenda ukayibamo ukayikodesha nk'uko abandi bantu bose bakodesha, ukitungira abana umugabo ukamurika. Mu byifuzo bya bamwe mu baturage barifuza ko nk'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bagakwiye guhagurukira ingo nk'izi zifitanye amakimbirane, ndetse akunze kugaragara hirya no hino muri aka karere, maze bakigisha abaturage kwirinda amakimbirane cyangwa se ngo ingo zifitanye amakimbirane zikabasha kubona agatanya, abantu bagatandukana nta muntu wishe undi. Ngo ziba zifitanye amakimbirane niba abantu babagira inama rimwe kabiri gatatu, aho kugira ngo bazicane bazahore bateza abantu leta ibibazo, bajya bahita babatandukanye, umwe bakamushyira ukwe undi bakamushyira ukwe. Njye niba mbona byaba byiza, kuko n'ubundi barabunga, ejo bakabunga bakongera bakicara. Turifuza yuko mbere na mbere ibyo ni ibya leta by'uko yabibazwa, yamutemye ahetse umwana kuburanira ho ikibazo cyabereye akavuga impamvu yakoze ibyo bintu.
Ku murongo wa telefone umunyamakuru BTN TV yagerageje kuvugisha ubuzi bw'akarere ka Ruhango ngo tubaze byinshi kubyiyi nkuru ariko ntibigeze batwitaba mu butumwa bugufi twabandikiye babusomye nabwo nibadusubiza mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru nyakwigendera mukandanga w'ingeneye asize abana batanu bakiri bato naho umugabo ukekwaho kumwica akoresheje umuhoro akimara gukora aya mahano yahise yijyana ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB nyakwigendera Imana imwakire mu bayo iyi ni BTN TV ngendi mahoro Samsoni aha ndi mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Kabagari ndahazwi cyane nko mu kagari ka Rwoga ndi mu ntara ya Majyepfo Numuhoza Florence utuye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo mu kagari ka Rugarama urimo urarangisha musaza we umaze igihe ngo yarabuze nk'uko asobanura uko byagenze twabuze umwana ku itariki 16 z'ukwa karindwi muri uyu mwaka ariko hari kuwa gatandatu akaba afite uburwayi bwo mu mutwe akaba ari hagati y'imyaka 25 n'umuhungu akaba yaragiye yambaye ipantaro y'itiriningi ifite makarongo kamanuye n'umupira w'amaboko magufiya amazina yitwa ndi umwana w'amungu Fabien murakeka baragiye hehe hari umuntu wagerageje kutubwira ko yamubonye mu karere ka Bugesera ariko twagiye tugezeyo ntitwamubona twagerageje gutanga amatangazo ahantu hose nko kuri Radio Rwanda ako nta kintu byigeze bitanga akomeza asaba abagira neza baba baramubonye kuba bahamagara kuri izi nimero zikurikira kuri polisi twavuyeyo mu gitondo gusaba tubwiye ko nta kintu babikoraho nta kindi kintu babikoraho usibye kujya kureba mu magereza kandi dukeka ko dushobora kuba ariho yagiye ahubwo wenda akaba yaragiye nyine muri ubwo buryo kuko yagiye ariko wa gatandatu dukeka ko ashobora kuba yaragiye ajyanye n'abantu bagiye kwamamaza hari igahanga noneho ntibamugarure gusa nuko tutazi imodoka yaba aragiyemo uwamubona yahamagara kuri 0788 297 872 cyangwa se 0782 48 78 74 cyangwa se 0786 666 668 Remi Ngabo nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge Uyu muhanda abaturage bavuga ko bakoresha bagana mu karere ka Rusizi kubudakoze bidindiza ubuhahirane bigatuma kugeza ibicuruzwa ku isoko bibagora kubera uyu muhanda utameze neza Imbogamizi ni ukubera ubu dushonje kuko tudafite umuhanda kandi dufite imikorere uyu muhanda ngo kintu wafasha ni uko ngubu mfite igishoro cy'ibijana 50 cy'imyumbati ariko kikabura ukuntu kigera ku isoko kubera inzira uremura ku isoko hano imwezi inyungu twakuramo ni uko twakiteza imbere dufite umuhanda twakora imbogamizi duhura nazo nuko nta muhanda dufite tukabura ikuntu ibintu imyaka tweza cyangwa tugura tubura ukuntu igera ku masoko nizo mbogamizi duhura nazo ariko hari n'ukuntu imodoka ipakira yagera mu muhanda ikabara ikamaramo iminsi itatu kimwe n'abakoresha uyu muhanda batwara ibinyabiziga bavuga ko byangiza icyifuzo cyabo bose ni uko uyu muhanda wakorwa ugashyirwamo kaburemba ibibazo duhura nabyo mu muhanda urabona ntabwo ukoze tugenda tugwa kubera amabuye ugasanga biratubangamiye iyo kimvuro ntabwo ni gari isohoka umuhanda uba wanyereye mbega ntiwabonye ahantu ucisha igare kubera uba wanyereye perezida wacu Kagame yadufasha nyine akadukora uyu muhanda kugira ngo tujye natwe tugenda neza dufite umutekano nyerera amabuye arimo yarashinyitse nayo nta nubwo bigira bawukora neza nyine ngo ubye mu nzira twebwe icyo dusaba umubyeyi wacu perezida Paul Kagame nuko yadufasha akaduha umuhanda umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Muhayezu Joseph Desire avuga ko bari kuvugana na RTDA cyakora arasaba abaturage gusanura uyu muhanda bakoresheje umuganda umuganda wakendezi karengera ku ruhande rw'akarere ka Nyamasheke kilometero bya 20 umwe kuri ni umuhanda tuzi ko ufite ibibazo mu gihe cyane mu gihe cy'imvura ariko sinabonye kuko imihanda myinshi dufite mu karere ifite ibibazo mu gihe cy'imvura iyo turebye tukareba abarangiro tukareba abanyabitekeri ni imihanda ubona ko nk'akarere tuzi dufite ibibazo kandi dukora ibishobora kugira ngo tube twabona ingengo y'imari kugira ngo ikorwe n'ubu ni ikibazo cy'ingengo y'imari
dusange nda ikitangiye n'imirenge yose icyo tugira abaturage nuko dukora ibishoboka byose kugira ngo bakome dukore ubuvugizi mu bapatina dufite bakora mu by'imihanda ukunda kuvuga bafite na minisitiri banarutishwa kuguha amafaranga kugira ngo tumenye ko twabona ubushobozi bwo kurura uriya muhanda ariko hagati aho ngaho icyo dukomeza gusaba ni ubufatanye bw'inzego zitandukanye zikora muri kariya gace k'Akarengera turakomeza rero tukareba binyuze mu muganda ahangiritse tukareba ko twashaka amabuye akajya tukomeza kuba nyabagira kugira ngo ubuhahirane bukomeze ariko hagati aho ngaho mu karere turabizi uyu muhanda uhuza umurenge wa Nyakabuye mu karere ka Rusizi n'uwa Karengera ndetse na Ruharambuga muri Nyamasheke ukaba ufite ibirometero birenga 20. Akimana Ernest, BTN TV mu karere ka Nyamasheke.